No, seriously, ariko nino bigenda bikaba ukabagira ngo ni mpango w'umuntu. I know. Ndaje mutwarahuye. Mimi simike menya na Clarisse. Just like that. Fashwe nanye nkonye mwinjira hari abiranungura. Nkuri da. Ako kurikije kuno nyene yambwiraga umugabo we. Yakagombye ko bari wewe. Gutese. Kuryo nyene tu. Arukuno nyene ubona umuntu uri twite shono cyane afite utumenye bashe. Hey, sweetie. Are you okay? Yeah, I'm fine. Abadamu buriye. Muratangaje. Clarisse uriye. Tumaze imyaka 10. Ariko sinshobora kumenya icyo batekereza. 10 is ko yari yambwiye 5. Nibyo mwabiganiriye? Amen, amen. Mwebwe. Ya indi 5 ni ya mbere ya mariage. Ako turoroshye kutumenya. Ariko nishaka kumenya ibyanyu. Okay. Kareka. Kabisa. Ya, gusa wakoze kudusura. Kabisa. Gusa sinzi nimba nagushimira kumenyana na Clarisse. Ariko mu gihura kandi nanjye hashize iminsi ibiri tumenyanye. No, ariko si ngombwa kunshimira. Ahubwo reka ngende. Utashye? Sheri? Karame. Umushyitsi we ngo aratashyira. Ko wihuse se. N'ubundi naringiye. Nanjye binyobere. The coffee was good. Ariko nashimye. Wakoze kunyakira. Shana twe tugiye gusangira. Oya n'ubundi twabaye inshuti nzagaruka. None se n'igitumye utaha? Oya n'ubundi I was passing by nahabonye nzagaruka nabiteguye. Kuko sinubyemeye. Nta kibazo mushobora kugera iwawe witongera ugaruke rwose. Shiri reka mwerekeze. Okay, wakoze kudusura. Nayo wakoze. Nzagaruke. Shiri ubanguke. Ciao. Agatangaro ndi wakwinjira aha ngaha kandi ariko ibintu bigeze aha. Naragukumbuye mama. Mperuka uva hano wikubise uva kutazagaruka muri iyi nzu. Ako mama ugerageze kwibagirwa ibyabaye birafasha. Ibyo ngibyo bisomye mu kihe gitabo. Ako mama nta nari mushobora kunshyigikira. Sinshobora kuyishyikira mufuti yawe atagira epfo na ruguru. Urumva narakwiyemeye ariko ntushaka kunyumva. Ariko Liliya kuki ushaka kwinjiza umwuzukuru wanjye mufuti yawe koko? Ako mama kwishyura iriya nyana y'imbwa nibyo bita amafuti. Ndakwibutsa ko yishe mukuru wanjye. Ntabwo wibuka ko ubungubu urimo kuvuga ari umukobwa wanjye? None ntacyo bigutwaye kuba umukobwa we yaraguye imbere y'umusore wari waramuteye ubwo burwayi, nyamusore akamutaha akigendera? Ntacyo bigutwaye mama? Reka nkubwire, ntabwo gutwita ari uburwayi. Urumva, ikindi kandi wibuka ko yaguye kwa muganga agerageza kubyara umwana wakabereye nyina wabo. Ariko Liliya, none urumva ntacyo nakoze mama. Imyaka yose nagakwiye kuba naritaweho nk'abandi bana, ariko nayimaze ndi kwita kuri wowe n'umwuzukuru wawe. Ntabwo nshaka guterana amagambo nawe. Ibyo ujya mubijyamo wenyine, sindi kumwe nawe. Be, bakemeye kunkopa ya modoka. Okay. Arangizaniye muri iki cyumweru cyangwa mu gitaha. Okay. Hey. Are you okay? Be, ari kitagenda? Ntacyo. Johana agiye hari, nabonaga by'ubura uyu munsi uri bukubere ijuru, ariko aragiye birahindutse. Ese nuko agiye, hari ikintu yagutwaye? Cyangwa ni iki? Ntabwo ari we. None ubwo niba atari ubwo ni njye. What did I do? Tell me, it's okay. I'm your best friend. Remember, sibyo. Kandi niba ari njyewe, mba dushobora kuba twa
Na twembera beze sibyo. Sibyo bigenda. Okay. Sawa. Tell me, what's wrong? Nashaka kukubaza. Nta kintu kimwe yenda mu buzima waba utambwira. Cyetse cyo ntazi. Kuko nta kintu kimwe njye nakuhisha mbaye nkizi. Ni ukuvuga ngo nta bango ufite mu buzima nagakwiriye kuba nzi ariko ntazi. Sinzi impamvu uri kumbaza ibyo bintu byose ariko. Kuko turi kumwe for what? 10 years irashize tubana. Yenza kuba n'iryo banga rifite cyaba ryarancitse kera mba narabikubwiye. I mean nta banga naguhisha wowe. Okay. Nibyo gusa? Yeah, I just wanted kumenya kutahindutse. Mabe. Urabizi ndi umuntu ashobora gutana ariko nta kintu rwose nakora ngo inseko yawe rwose nyibure urabizi. Ibi ni mu bintu byatumye bujya nagenda. Kandi waragiye. Reka rikanaga ninjye wagiye buriya. Kiye aho nyinshi igenda. Reka kiriya nyine ntabwo ari njye wagendaga, njye nasigaye nawe hariya. Ikindi. Genda. Ni ikihe kintu wankundiye? Personalite yawe. Personalite yanjye imeze gute? Ibyo bintu twibimbarije inshuro 123. Gusubiriramo. Ongera usubiremo ku nshuro 124. Na ze juro nyinshi tuberamo usumba aribyo. Hari icyo se kubyumva. Reka gusore telefone na cyo tuvuge. Siri imaze kumenya ko papa yari mukuru. Uvuze ngo papa yari ari mukuru. Liliane. Ntabwo uzi gufata icyemezo mwagakwiye kuba mwarakuye Miriyanda nk'uko muganga yari yabitubwiye. Ndavuze ngo siba. Muganga yari yababwiye ko umwe muri bari ugomba kubaho. Mwagakwiye kuba mwarakuriye Miriyanda ikavamo, ubu ngubu ana mukuru wanjye yagakwiye kuba ari hano. Miriyanda ari... Ako mama, umoye. Nagatangaye umunsi wanjye wiriwe neza. Nuko felicitation gusenyura bitangiye. Garuka. Ubwiza ukuri, ibi bintu ngibi wabikuye heshya. Ubu noneho mvuze ibyo ushaka kumva. Ushaka kumenya uwo ari we? Nkwiriye ko nabimenya? Ushobora kuba wenda waketse ko hari undi muntu wenda. Hari undi muntu usuhari? Abizi ko bashiki banjye hari igihe banyandikira bakanyandikira mesaje. Bashiki bawe bakoresha nimero udasanzwe ufite? Urabona nyine hari ukuntu bagira gutya bakanyandikira ibintu nk'ibyo ngibyo. Ketse niba wenda nyemereye wenda ntabwira ntibazongeye kunyandikira gutyo. It's okay. None se ibisobanuro byinshi uri gutanga ni iby'iki ko ntawe wundi muntu uhari? Hari ikindi kintu nkeneye kuba namenya muri aka kanya? Wowe ntacyo. Alright, then it's fine. Umeze neza? Nta kibazo ahubwo se nkuhereze icyayi, ji cyangwa uranywa biyeri? Be, urabizi ko nkuzi bihagije sibyo? Ku buryo rwose niyo utishimye ntabwo nabura kubimenya sibyo? Rero ntabwo meze neza, cyangwa mbwira nacyo sinzongeye mbabwire ntibazongeye kuyandikira ibintu ngibyo sibyo? It's okay, it's fine. Babireke ntibazongeye kunyandikira sibyo? Nta kibazo gihari. Okay. Ahubwo muzanire ji cyangwa uranywa biyeri? Ushobora kubona noneho nama kabyeyi banyemere sibyo? Uranze ujye gukuraho ubwo bwanwa. Ubwanwa se umwana se uzi ko? Bebe ntabwo abushaka. Shawe. Okay, it's fine. Yeah.
Hey, I love you. Yandu kwa gushuka bwana. Okay. It's fine. Ako Joana, sinzi nimba ugitekereza kuri mama wawe cyangwa utekereze ku watumye umubura. Wagakwiye kunyumva. Nakoze ibishoboka byose ndakwibutsa ko ntigeze niga kubera wowe kugira ngo ukunde ubeho neza. Ariko inyana y'imbwa iri hari irimo yidegembya yakoze ibi. Basi gerageza umpe ibyishimo nanjye nishime nk'abantu. Ibyo birahagije ya. Nakwiyamika inongere kwiyamye vira ku mwana. Urumva? Sumuntu umubyeyi nyabaki. Wowe si uri umubyeyi nyabaki. Imyaka 15 yose uzi uburyo wari ubayeho. Sohokera mu nzu. Mama ntago wansohora. Ufite iwawe nanjye mfite iwanjye. Ntago wansohora. Ahanini iwanjye ndabizi. Nawe ugira iwawe. Si byo? Wanyumvise niyo mbyibuka. Arosohoka hanze. Sohokera mu nzu kandi ntutume nkoresha ingufu. Hanze. Soka Liliane, Joana, mama wakeneye ko umuhorera. Ngusore ku ngufu. Haguruka. Toi hizira kuze. Chao jenda shi. Nizere ko nakubaza ukuri kose uzakumubwira. Ubundi ibintu wowe na Lili mwarimu uri kuvuga by'amabanga n'ibiki mbabarumbwire nibyo udashaka kumbwira